de paruwasi ya Nyamasheke aho natangiriye mana ari ikintu cy'urwango kitamba mu ngewe ibyo ngo nironda koko iyo umuntu agiriwe nabi ibintu ni bibiri nawe umugizi wa nabi ushaka kwihorera cyangwa se ugatsindisha ineza inabi ndumva rongeye narahisemo kurwanisha ineza ngo inabi abantu bagenda bangirira ntizajye inkurikirana. Byaba bigoye kubona umukristo cyangwa umunyarwanda muri rusange utazi imirimo n'ibitangaza bikomeye cyane byagiye bikorwa n'uyu mugabo mu duce dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda. Yamenyekanye cyane mu bikorwa birimo gukiza abantu indwara zitandukanye zananiranye bizwi ko zidakira, harimo kanseri, diyabete, sida n'izindi nyinshi, tutibagiwe n'abafite ubumuga bw'ingingo zigiye zitandukanye, isanamitima n'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda, ndetse aza no kubishimangira mu gitabo yashyize hanze gifite umutwe ugira uti imbabazi zirakubohora. Hari igitabo mperutse gusohora forgiveness makes you free. Padiri Ubaride Rugirangoga yamenye ubwenge abona kenshi nyina amujyana n'abavandimwe be bakajya kurara mu gihuru bikamuyobera. Rimwe na rimwe hari igihe babaga baraye mu gihuru, imvura yagwa bagatabarwa n'amakoma nyina yabaga yaciye, ndetse muri ibyo bihe baratahaga bagasanga papa wabo bamukubise, mama wabo arimo kumukanda, ariko kubera ko yari akiri umwana nyine byaramucangaga ntamenye ibyo ari byo, gusa uko yagiye akura yaje kumenya intandaro yabyo. Padiri Ubaride yatangiye umurimo w'ubupadiri mu mwaka w'1984 muri paruwasi ya Nyamasheke. Yatabarutse ku myaka 66 y'amavuko, asize agasozi yise Ibanga ry'Amahoro i Mushaka mu karere ka Rusizi. Inkuru y'uyu mugabo ndi kukubwira ntabwo ari ya kera cyane, kuko yatabarutse tariki ya 8 Mutarama mu mwaka w'2021 azize uburwayi. Muri iki kiganiro rero tugiye kugaruka ku buzima n'amateka by'uyu mupadiri wigaruye imitima ya benshi, aho yaje no kugirwa umurinzi w'igihango. Aha rero ushobora kwibaza uti uyu mupadiri ni muntu ki, imbaraga yakoreshaga mu gukiza abantu yazivanagahe n'ibindi byinshi. Hano wageze ni kuri Monberge TV, kora subscribe kugira ngo urusheho kubana natwe mu biganiro byacu kandi byiza tugutegurira umunsi ku munsi. Njye wumva nitwa King Saint, ngwaye ikaze. Amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Ubaride Rugirangoga. Yavutse ku itariki ya 26 Mata mu 1955 i Rwabidege mu murenge wa Karengera, akarere ka Nyamasheke, muri paruwasi ya Mwezi, diyoseze ya Cyangugu. Ni mwene Jack Kabera na Anizi Mukaruhamya. Yabatijwe ku itariki ya 8 Gicurasi mu 1955 i Mwezi. Yahawe isakaramento ryo gukomezwa ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 9 mu 1968 Ishange. Amashuri abanza yayigira Rwabidege kuva mu mwaka w'1962 kugeza mu 1968. Imatangira yisumbuye muri seminari ntoya Imibirizi, ndetse anayikomeza muri seminari ntoya n'ubundi yitiriwe Mutagatifu Pio wa 10 yo ku Nyundo. Ubwo yari muri seminari yo ku Nyundo rero hari mu mwaka w'1973, we na bagenzi be baje kubirukana mu ishuri bazira ubwoko, ndetse bamwe mu banyeshuri bashaka no kubica, bituma Padiri Ubaride afata umwanzuro wo guhungira mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. Akaba ari naho yarangirije seminari ntoya. Ari i Burundi rero nibwo yumvisemo umuhamagaro wo kuzaba padiri, ariko akumva atabira padiri Burundi, ahubwo ahiga umuhigo ugira uti kuba ndi i Burundi mu buhungiro nuko abanyarwanda batankunda, ngomba kuba padiri mu Rwanda kugira ngo nzabashe kwigisha abanyarwanda urukundo. Ibi rero n'ubundi Padiri Ubaride yarabiharaniye abigeraho, aho yagarutse mu Rwanda mu mwaka w'1978 ahita akomeza amasomo ye muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Ahabwa isakaramento ry'ubusasiradoti ku itariki ya 22 Nyakanga mu 1984. Ni umuhango wabereye muri paruwasi y'iwabo ya Mwezi. Yahawe ubupadiri na nyiricyubahiro Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa. Icyo gihe yari umwepiskopi wa diyoseze ya Cyangugu. Ubaride yatangiye ubutumwa muri paruwasi ya Nyamasheke ari padiri wungirije, aza kugirwa padiri mukuru muri paruwasi ya Nyamasheke mu mwaka w'1987. Asoreza ubutumwa ahazwi nko ku Ibanga ry'Amahoro. Musubije inyuma gato ngo Padiri Ubaride Rugirangoga yatungurwaga no gusanga we n'abavandimwe be baraye mu bwihisho. Rimwe na rimwe bagasanga papa wabo bamukubise, mama wabo bamugize intere,
kubera ko rero Ubaride yari akiri umwana muto ngo ibyo byaramucangaga ntamenye ibyo ari byo. Gusa uko yagiye akura ngo yaje kumenya intandaro yabyo, ko baziraga ko ari Abatutsi. Ntabwo byarangiriye aho rero, kuko mu mwaka w'1963 se yarishwe azizwe ubwoko bwe. Padiri Ubaride Rugirangoga yaranzwe no gukunda gusenga, gushengerera Yezu Kristo mu isakaramento ry'Ukarisitiya ndetse n'ubumwe n'ubwiyunge nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994. Aha rero yagiye agaragara yigisha abantu ubumwe n'ubwiyunge, gusabana imbabazi no kubabarira, kuko ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga yahitanye benshi bo mu muryango we, harimo abavandimwe be ndetse na nyina umubyara, kuko nawe ubwe yagiye afatwa nk'icyitso, ariko Imana iramurinda abasha kurokoka. Ku rundi ruhande abamwiciye nawe yarabababariye, ndetse arihirira amashuri abana babiri, umuhungu n'umukobwa b'abamwiciye umuryango muri Jenoside. Padiri Ubaride yakunze kuvuga ko gutanga imbabazi ari kimwe mu bintu bikomeye yakoze mu buzima bwe, kuko byamufashije kubona amahoro yo mu mutima, kandi ko icyaha ari gatozi, ku buryo ntawe ukwiriye guhora undi icyaha cy'umubyeyi cyangwa umuvandimwe we yakoze, cyangwa ngo be yamurebera muri iyo shusho. Nyuma yo gutera intambwe akabarira abamwiciye umuryango we, Padiri Ubaride yabaye umukangurambaga w'ubumwe n'ubwiyunge muri diyoseze ya Cyangugu, n'umwe mu bagize uruhare rugaragara mu gucengeza mu Banyarwanda ubumwe n'ubwiyunge. Uretse kwigisha abakristo muri kiliziya, Padiri Ubaride yajyaga no muri gereza akajya kwigisha abakoze ibyaha kwihana bagasaba imbabazi, hanyuma akanahindukira akajya gusaba abiciwe kubabarira ababahemukiye. Nkurikije ukuntu nabigishaga bashishikariza ahubwo kwemera ibyaha no kubisabira imbabazi, ntabwo nabo ngabo banyumvise baje uretse gatoya nze turebe. Noneho nibwo nabahamagaraga barokotse Jenoside, dufata ijambo ryo mu Paul Mutagatifu yandikiye Abanyaroma ngo ntukareke nabi kuganza ahubwo nabo yiganjije ineza. Iri jambo niryo tugiye kugenderaho uyu munsi. Sinakwibagirwa kukubwira ko Padiri Ubaride Rugirangoga yari afite impano idasanzwe yahawe n'Imana yo gusabira abarwayi, aho yazengurutse igihugu cyose akora amasengesho yabaga yitabiriwe n'abantu benshi cyane yo gusabira abarwayi, benshi bagakira, nyuma bagatanga ubuhamya ko bari bafite indwara zananiranye bakaza gukizwa n'isengesho rya Padiri Ubaride. Iyo ngabire rero yo gusabira abarwayi yatangiye kuyibona mu mwaka w'1987 ubwo yajyaga asengera abantu nyuma y'iminsi mike bagatanga ubuhamya ko bakize. Ariko se wakwibaza uti ibi byaje bite? Hari muri 87 bitangira kunza mu byo gusabira abarwayi. Hateye macinya, diare sangrante. Macinya yicaga abantu muri paruwasi ya Nyamasheke aho narindi. Nabaza umuntu ngaho mbwira ibyaha byawe, ati inyama ziri gushya. Undi namubaza ati ntibyaha byawe ati ya peretensiyo. Unabaza mbwira ibyaha byawe, ati turashize. None mbunye nyiranya nti mwese mwicuze ku mutima, mbaha absolution publique, absolution ya rusange, kuko nabonaga bitari gushoboka kubaha peretensiyo bari kuvuza induru. Agasozi Ibanga ry'Amahoro benshi bazibukiraho Padiri Ubaride Rugirangoga nk'umurage yasigiye Abanyarusizi, gaherereye mu kagari ka Kamatita mu murenge wa Gihundwe, akarere ka Rusizi, ni muri diyoseze ya Cyangugu, paruwasi ya Nkanka, santarare ya Muhari. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata mu 1994 mu Rwanda, Padiri Ubaride yumvishemo igitekerezo cyo gushaka ahantu abakristo bazajya bahurira bagasenga, bagasaba amahoro, bakivugurura mu rukundo, bagasaba imbabazi bakanazitanga. Hakaba n'ahantu abakristo bakiri ibikomere n'ibindi bibazo bitandukanye abantu bahura nabyo, harimo indwara zitandukanye n'ibindi byinshi. Nibwo Musenyeri Yohani Damascene Bimenyimana wari umushumba wa diyoseze ya Gatulika ya Cyangugu yeretse Padiri Ubaride Rugirangoga isambu yaje kwitwa Ibanga ry'Amahoro. Ubaride yarahashimye cyane kuko hari no ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu, yahagereranyije n'aho Yezu yakundaga kwigishiriza abantu. Padiri Ubaride yahise atangira imirimo yo kuhatunganya. Yahimitse Bikira Mariya umwamikazi w'urukundo n'amahoro, hakora inzira ntagatifu, inzira ya rozari, inzira y'ishapure y'ububabare bwa Bikira Mariya, inzira y'umusaraba. Izo nzira zose zitangira kwa Bikira Mariya w'ikibeho, maze zigasoreza kwa Yezu Nyirimpuhwe
ahari esikariye 21 zishushanya izo Yezu yazamutse agiye gucibwa urubanza na Pilato. Hakaba haranubatswe kiliziya nini kandi nziza cyane. Padiri Ubalide akaba yaragize uruhare runini mu kwita ku gasozi ibanga ry'amahoro. Padiri Ubalide kandi yagizwe umurinzi w'igihango mu mwaka w'2015 kubera uruhare rukomeye yagize mu gutangiza gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge muri paruwasi ya Mushaka muri diyoseze ya Cyangugu. Iyi gahunda ikaba yarabibye imbuto nyinshi mu Banyarwanda ndetse inarenga imbibi za Mushaka igera no mu zindi paruwasi. Ubwo iyi paruwasi ya Mushaka izizaga yubile y'imyaka 50, umufasha w'umukuru w'igihugu Madame Jeannette Kagame yitabiriye uwo muhango ndetse ashimira cyane Padiri Ubalide Rugirangoga watangije gahunda yo kunga Abanyarwanda maze amusaba gukomeza iyo nzira. Padiri Ubalide Rugirangoga yitabye Imana tariki ya 7 Mutarama mwaka w'2021 azize uburwayi mu bitaro bya kaminuza ya Utah mu mujyi wa Salt Lake City muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yari yaratumiwe muri Amerika mu rwego rwo gusoma misa no gusengera abarwayi. Yagombaga kugaruka muri Mata mu mwaka w'2020, ntiyabashije kugaruka rero kubera ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mu kwezi k'Ugushyingo aza kurwara icyo cyorezo cya COVID-19 nyine, ariko arivuza arakira. Gusa cyamusigiye imbaraga nkeya z'umubiri, ubuzima buza kwanga. Ubwo inkuru mbitaha mu Rwanda ko Padiri Ubalide Rugirangoga yitabye Imana. Ngayo nguko rero ngaya amateka y'umugabo wagarutsweho cyane mu kugira imbaraga zidasanzwe zo gukiza abantu, Padiri Ubalide Rugirangoga. Uyu nawo ni umusozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze kubana natwe kuri Monberge TV. Naho utaha, Imana ibarinde.